Akaririmbo kiswe Pyramids. Nizere ko wayinsabye, irayiboye mene mu Kinyarwanda. Yanitwa Kai Proctor. Twagiye. His love is like a pyramid. Ati urukundo rwawe ni nka piramide, rwa rundi tuzagumana kugeza dupfuye. Love for sure. Uzaguma hafi ayazi na cyayi. Reka tugende. Amabuye aremera nk'urukundo, akomeye nk'ubutaka, ariko ndashaka kurwikorera. Twabivanye hasi, tunyura no mu biyaga y'inyanja y'ubutayu. Mba numva igihe cyose cyahagarara. Rero nshaka kugira ngo umenye, imitingito ntabwo yatunyeganyeza. Breakers, hurricanes can take her. Nta kintu na kimwe natuma gitwara urukundo rwacu. Piramide twubatse ni urukuta rukomeye cyane, mba numva ikoze ku juru. Tuzaguma hamwe nka piramide. N'iyo umuyaga wahuha, ntabwo tuzigera tugwa hasi. Turi kumwe iteka, tuzaba dukomeye nka piramide, nka piramide, nka piramide, like piramide, nka piramide, nka piramide, nka piramide. Ubukonje igihe nkwegera, ntabwo tuzatuma ubukonje budufata ngo butandukane tutaru. Ibintu bimwe bimeze nk'amayobera. That we took, we grow. Intambwe yose twateye ni iyo twakoraga kugira ngo izatugume hamwe. Hantu twajyaga tutazi, niho tuzubakira amateka. Imitingito ntabwo yadutandukanya. Nta kintu na kimwe cyadutwara urukundo rwacu. Piramide njye nawe twubatse ni urutare rukomeye cyane, mba numva ikoze ku bicu. Tuzagumana nka piramide. N'iyo umuyaga wahuha, ntabwo tuzigera tugwa hasi. Tuzagumana iteka dukomeye nka piramide, nka piramide. Urukundo rwacu tuzarunyuramo. N'iyo imiyaga yose yahuha, ntabwo nzakureka ngo ugende. Inkuta zizagwa, tuzakomeza, buri wese ashyigikira undi ku rukuta. Tuzabanyura mu bibazo byose, ariko nta kintu kizadutandukanya. Piramide, komeza ukomeze. Njye nitwa Kai Project. Indirimbo nk'izi nta handi wazikura uretse kuri YouTube channel yitwa Kai Entertainment. Piramide, ako karirimbo Piramide.